turihuse reka tuyinjiremo gatoya tubanze turebe ibijya imbere. Umuhanda uva muri Bakhmut werekera muri Karamatoransk uyu nguyu urafunguwe. Ikindi cya kabiri, ingabo zari ziharinze abanya Ukraine bazitaye muri Yombi, abandi babasha gukizwa n'amaguru nkuko tubibonye mu kavideo. Barimo rwose babacakiye, harimo Abarusia ndetse n'abawigina rwose babapfukamishije hasi. Ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri RwandapaparazziTV ni very frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomeza nyakugeza tuyasoje. Ni byiza cyane ko mwese mwamaze kuhagera ndetse mukaba mwiteguye ko tujyana muri aya makuru. Uwiteka akomeza abampera umugisha. Ndabizi benshi bamutegereje kumva amakuru tuba tubazaniye, mwicari hamwe tuyabagezeho kuko ni ka kazi twiyemeje kandi tugomba gukomeza dukora umunsi ku wundi. Iyi kaze rero kuri mwese tubane. Reka twihute tuyinjiremo two gutinda tubanze turebe ibiri kuvugwa mu bibuga by'imirwano bitandukanye, ariko cyane cyane tukomeje kwibanda hano muri Ukraine kuko niho turi kubona hari amakuru menshi akomeza kuza acicikana. Ndetse buri kanya mu kibuga cy'imirwano muri Bakhmut hakomeza kuza ayandi makuru ari kuva ku ruhande rwa Ukraine ndetse n'u Burusiya mu buryo bari kurwanamo. Turihuse reka tuyinjiremo gatoya tubanze turebe ibijya imbere. Umuhanda uva muri Bakhmut werekera muri Karamatoransk uyu nguyu urafunguwe. Ikindi cya kabiri, ingabo zari ziharinze abanya Ukraine bazitaye muri Yombi, abandi babasha gukizwa n'amaguru nkuko tubibonye mu kavideo. Barimo rwose babacakiye, harimo Abarusia ndetse n'abawigina rwose babapfukamishije hasi. Barimo bavuga bati ntimuturase, mudufate ariko ntimuturase rwose. Aha ngaha ni ahantu habereye imirwano itanafashe n'amasaha nk'abiri, noneho ingabo z'abanya Ukraine ziba ziradivansinze. Ni nyuma y'imirwano yarifashe nk'isaha imwe gusa cyangwa imwe n'igice nk'uko tubibona. Noneho abanya Ukraine babasha kugerageza gukubita Abarusiya bari bari hano n'abawigina, bahita bafungura uyu muhanda uva Bakhmut werekera muri Karamatoransk hano ni mu majyepfo. Noneho ibyago bibi binarangira yuko aba bagabo bamaze kubafata aho mu mafoto murimo murabyirebera. Abarusi bapfukamye hasi barimo basaba udusigara two kwinywera, noneho abanya Ukraine bakajya batubaha ariko bafunze amapingu inyuma. Kugeza ubu ngubu ayo ni amakuru nayo tubashije kubona mu kanya akomeza kugaragaza uburyo ingabo z'abanya Ukraine zirimo ziradivansinga zitwara neza zigerageza rwose gusubiza inyuma iz'Abarusiya. Twibukiranye amagambo yakomeje kugenda avugwa cyane abanya Ukraine batari kwa advancinga, ahubwo hakomeza gucicikana amakuru yerekanaga ko ingabo z'Abarusiya zibura ngo byibuze ngo nk'ibice bikeya kugira ngo babe bafashe uyu mujyi wa Bakhmut. Bamwe bavugaga yuko Bakhmut tayari yari yamaze gufatwa, ariko ni byiza cyane yuko mugenda mubona ukuri. Mwabyanga mwabyemera, hani wacu tuvuga ukuri kandi nta ruhande tuba. Gusa icyo nakubwira cyo, ntimukumve ko hari ukuntu umuntu aba yabugamye yari gutanga amakuru nk'aya. Harimo ababugama babafana, ariko jye sindi umufana. Ibi nabibabwiye inshuro nyinshi, sindi umufana. Never. Reka, jyewe niyo mpamvu mpagarara nkakomeza ntanga amakuru nk'uko nayabonye. Nshaka kugira ngo abantu banjye sinkabatuburire, njye mbakubita amakuru nyayo. Ubwo wabona uvuze uti aba bantu bapfukamye uti ntabwo ari Abarusiya, cyangwa ukavuga uti ni ukubeshya ntabwo bigeze babasha gufatwa. Mwakanya akomeza ahakana ariko ibintu bikagaragara.
abareba kure bari bazi by'intambara bafite icyo bavuze kuri iyi mirwanire ya Ukraine bavuga yuko barimo barabona ishusho yo mu kwezi kwa cyenda n'ukwezi kwa cumi uburyo ingabo z'abanya Ukraine zirukankanye Abarusiya zikabambura ibice byinshi cyane ngo n'ubu ngubu barimo barabona yuko ariko bishobora kuba bigiye kugenda mu minsi mike cyane yuko ingabo z'abanya Ukraine zishobora kuza kuba ziri kwa advancinga bimwe bikomeye cyane zirimo zirakora ibishoboka byose kugira ngo zirukane Abarusiya mu bice bagiye barimo kugeza ubu imbaraga nyinshi turebye tunarebye uburyo amakuru akomeza kutugeraho barimo barazishira muri Bakhmut urebye uyu mujyi wa Bakhmut niwo cyane cyane Ukraine ikeneye kugira ngo ube uri mu mutekano iki gice cya Bakhmut cyose barashaka kubanza kukirukanamo Abarusiya noneho babone gukora ibishoboka byose bareba ukuntu bakwinjira no mu bindi bice kuko impamvu mubwiye ibi nuko kugeza ubu amakuru turi kubona menshi nakomeza kuva Bakhmut kandi na za poliziziya naho hari imirwano ariko ntabwo berekana ko badivansinga cyane nko muri bino bice bya ruguru bya Bakhmut hakomeje kumvikana intambara ifasha amezi menshi barimo bahahanganira umurusi ashaka gufata uyu mujyi wa Bakhmut Ukraine nayo ikavuga iti nzabanza kutumara kugira ngo mube mwafata uyu mujyi iyo urebye uyu mujyi wa Bakhmut umeze nk'uwabaye amatongo nta kintu wabona kigihagaze ibihagaze nabyo nta kintu na kimwe ubona byashobora kumarira asosiyete rwose yewe niyo wabwira abantu bari bahatuye kabwani mwisubirire mu byanyu ngasanga inzu zose zarabaye amatongo ngayo nguko n'abasirikare b'Abarusiya bafatiwe mu mihanda ihuza Karamatoransk ndetse na Bakhmut ubu kugeza ubu uyu muhanda urakontororwa n'ingabo z'abanya Ukraine nibo bahafite nyuma yo gufata Abarusiya ndetse n'abawigina bari bigize amajeya banze kuva muri ibi bice bahita barafatwa reka tugaruke mu kanyu witeka akomeza guheza gire reka rero twongere duterera amaso ku mbuga nkoranyambaga maze turebere hamwe amakuru kuri bakomeje gutuma benshi bacika urwondogoro na makuru agaruka kuri Paul Rusesabagina wongiye kugaragara mu ruhame avuga amagambo akomeye cyane nyuma yuko ahawe imbabazi n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda nyakubahwa Perezida Paul Kagame byose rero byabaye ubwo yari yitabiriye umuhango wabereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika i New York ubwo umukobwa we yahabwaga ibihembo n'umwe mu miryango ivuga ko iharanira demokarasi witwa RDI cyangwa se The Renew Democracy Initiative. Icyo gihe Paul Rusesabagina rero ni mu ruhame yagaragaye amanitse amaboko avuga ko kuri ubu ngubu ngo ari umuntu wigenga ni nyuma y'uko ngo yari amaze imyaka hafi itatu yose mu gihugu cy'u Rwanda ngo yarafashwe agafungwa mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Icyo gihe kandi yanaboneyeho kongera guhura na benshi mu bakomeje kugenda bisarika igihugu cy'u Rwanda maze bamubaza ibibazo bitandukanye bigaruka ku buryo yafunzwemo nawe abasobanurira byinshi ariko nanone yongera kugaragara avuga ko kuri ubu ari umunyamerika ko kandi nta kibazo na gito agiye gukomeza ibikorwa bye nk'ibisanzwe nkwaye ikazi rero muri aya makuru tugiye kuba turebera hamwe ibyo byose ariko tukaza no gukomoza nyirizina ku bijyanye n'ibi birori tunumvira hamwe ibyo uyu mukobwa yatangaje ubwo yakiraga biriya bihembo n'ubundi byibasira igihugu cy'u Rwanda. Ni kwa 27 Mata uyu mwaka turimo 2023 i New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika habereye umuhango ukomeye cyane wo gutanga ibihembo ku mukobwa wa Paul Rusesabagina bikozwe n'umuryango wa RDI cyangwa se The Renew Democracy Initiative. Ibyo bihembo bakavuga ko babimuhaye kubera uruhare rukomeye cyane yagize mu guteza imbere demokarasi ndetse ngo n'umurava umurava ndetse n'ubutwari yagize mu gufunguza se Paul Rusesabagina wari warafashwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko ngo agafungirwa mu gihugu cy'u Rwanda. Paul Rusesabagina ndetse n'abagize umuryango we nabo bari bitabiriye ibyo birori bakaba rero bariboneye n'amaso yabo umukobwa we afata ibyo bihembo ndetse anavuga ayo magambo.